Reka tubasuze inshuti bakunzi ba Vision TV tubifurize kugubwa neza aho muba muri hirya no hino mu nshe zitandukanye z'isi abari mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo mwese tubifurize amahoro y'Imana muri kumwe na nkuru za Teogene muri uyu mwanya tuje muri inkuru ni inkuru y'ubuvugizi dutambutse ahantu tubona abana baryamye ahantu mu ishyamba baryamye haruguru y'umuhanda batugira amatsiko yo kuba kwamenya ibyabo nta mpamvu yo guhita ku bantu kandi ubona bashobora kuba bafite ikibazo gikomeye wabonaga bameze nk'abapfuye nuko duhitamo kuza kubaganiriza kugira ngo tumenye ikibazo bafite kandi turabona bakiri abana bato cyane abana turabasuhuje ko mutavuga amakuru yanyu bo tusanze hano mu ishyamba mumeze nk'abantu bagize ikibazo cyangwa bapfuye mwe muryamye mwaherere ryari muryamye hari ahantu mwaharaye byagenze bite bahereye saa kumi vuga cyane bahereye saa kumi z'ijoro z'amanywa saa kumi ubwo se ni ryari ko ubu ngubu tugeze hafi mu ma saa sita turimo twumva muvuga ikirundi muri abarundi abarundi none ko turabona muri hano mu kabuga ka Musha mu karere ka Rwamagana mwahageze mute Burundi na hano muhagira gute tuvuga cyane shagerageze mwavuye mu nkambi ihe muri Kirehe muva Kirehe n'amaguru mukaza muri hano mu kabuga ka Musha birashoboka se mu rugendo iminsi ingahe itatu kuki mutaruka aho hose mukaza hano se ho ntago bajya babaha ibyo kurya abarangiza abandi nyine barahasabye twajya kurwa katubwira ngo bamaze iminsi baha bagenzi bacu tukavuga ati reka dushakishiriza ahandi ni ukuvuga ngo iriya hirya hose abandi barahasabye iyo musubiye byo barababwira ati ntacyo tubaha inzara imeze nabi mu nkambi mushobora kurya nka nyuma y'igihe kingana iki nyuma y'ukwezi niko nk'ubu mwebwe muheruka kurya ryari hirya y'ejo ubwo ni ryari ejo ntago ejo ntimwariye hirya y'ejo se mwe mwariye uduki baduhaye ibiryo nyine ku rugo rw'umugiraneza ku rugo rw'umugiraneza nibyo ubu se koko bimeze bite mufite ababyeyi se papigiye ufite mamaye wowe ufite mamaye wowe ufite nde ni nyokuru vuga cyane gerageza ni nyokuru wowe twaje turi babiri ababyeyi basigaye mu twaje turi babiri na mukuru wanjye wabuze uko usubira yose baratwanditse ngo siste ntirasohoka barabanditse ngo muzasubire ntibyemera none se ubu utwo dufuka turi mu iki harimo ibigori ibigori byonyine nibyo babahaye nibyo ariko ndabona umwana abihekenye ku minwa nibyo biriho imyumbati twahekenye ni ku myumbati mwahekenye nibyo mbese ubu buzima murabona muzabuvamo gute imana izabikora muwuvemo murasenga se nibyo kandi nibyo koko imana izabikora muhumure izabahindura amateka mugire ubuzima bwiza hari abantu rero bakurikiranye bari hirya no hino bashobora kuba bagira icyo babamarira mubabwira umubabaro wanyu bigenda bite ibintu bibababaza cyane ni ibihe tubabaza cyane ni uko twicwa n'inzara tukiri abana batoya kandi tukabura ubuvugizi kuko tworonka ibyo tujya buri munsi tukaza turajya nyuma y'amasaha ikindi nta myenda yo kwambara we turabona wambaye n'ibirenge inkweto ntazo wazanye
tutsara muhera nibone natwe tuzatunyereye tunatwe tsara duhera nyereye hano se tsara tubakurize nibyo biragaragara kweri mwari muvuze inzara imyambaro ikindi ikindi nyene ko bije kanse dushya abavyeyi mushira ababyeyi hari abandi bana mama afite se ubu nabo baba bari kwicwa n'inzara nyine naguma gaca hirya no hino kugira arebe yuko bwacya hashize riri kubafasha iki idufasha nyine nyuma y'ukwezi dufasha ukwezi yo guheza babaha amafaranga bitatu n'ijana buri muntu bitatu n'ijana bakazongera kuguha nyuma y'ukwezi nubwo ngo ku munsi wawandikiye igiceri cy'ijana nyine ku kwezi buri muntu bamuha bitatu n'ijana bitatu n'ijana mwami yesu ubwo se ubwo byabatunga tubaho nk'uko nyine ku bw'imana bakunzi ba Vision TV rero turabereka ko aba bana bababaye kandi ushobora kuba uryo ugasigaza ushobora kuba ufite bitanu ndetse n'igihumbi urumva umwana uhabwa bitatu n'ijana ku kwezi aba ari byo bimutunga wowe umuhaye bitanu waba uruse HCR waba ukoze ibikomeye aba bana rero tubakorera ubuvugizi ni ahanyu mwe mufite umutima ufasha baraduha nimero mushobora kubafashirizaho kandi rwose muba telefone mubahumurize kandi mubafashe mubahe ibyo kurya natwe akacu tuba tugakoze uko dushobojwe ariko namwe mwese muza kureba iyi nkuru muze kugira icyo mukora rwose aba bana be kompadere ni bene Imana ni abana bafite umubiri nk'uwacu ntibakwiriye kwicwa n'inzara Imana ijye idushoboza ni ukuri murabona ko aba bana barababaye abandi bari kwiga abo bari kwirwa bazenguruka ibihuru batanabona ababaha bagenda mu mihana mu bantu hari inzara bashakisha icyo kurya nta byiringiro byo kwiga bafite nta byiringiro by'ubuzima n'ibyiringiro byo kurya ntabyo rero ni ukuri mu batabare tubasanze ahantu baryamye bameze nk'abapfuye ariko ni ukuri mugira icyo mukora umwuka wera akoraho mubafashe none turagira ngo mutange nimero hari nimero mugira umuntu ashobora kuba yababoneraho ku buryo yabafasha 0 7 5 3 5 7 mutangire neza mutavanga abantu 0 7 5 3 5 8 942 942 zisubiremo nawe 0 7 5 3 5 8 942 murakoze cyane ni yanyu ni yande ni yacu murakoze